Shuti mukundwa wo ukurikiye izi gahunda z'ibyiringiro by'umugisha ndagusuhuje. Nejejwe n'uyu mwanya mbonye kugira ngo mbashe kuganira nawe ku ijambo ry'Imana. Niba ari ubwa kabiri cyangwa se niba warabashije gukurikira icyigisho cya mbere cy'ibyiringiro by'umugisha, uyu munsi akaba ari ubwa kabiri, Imana iguha umugisha rwose. Niba ari ubwa mbere ugiye gukurikira iyi gahunda, ndakumenyesha ko bwa mbere hari DVD ya mbere twasohoye yavugaga ngo mbese wari wabona Imana. Mu cyigisho cy'icyo gihe twaganire ku mukurambere tubona mu isezerano rya kera rya Bibiliya witwaga Yobu. Uyu munsi wa none tugiye kuganira ku wundi mukurambere nanone tubona mu isezerano rya kera witwaga Aburahamu. Ni mu cyigisho kivuga ngo isezerano ry'ibihe byose. Isezerano ry'ibihe byose ni isezerano Imana yahaye uriya mukurambere, ariko rireba abantu bose, abantu b'Imana b'ibihe byose. Mbere yuko twinjira mu cyigisho, ndakurarika ngo aho uri hose, waba uri iwawe mu rugo, waba uri mu biro cyangwa se ahandi hantu hose hashoboka, uha Imana icyubahiro maze tuyambaze. Uwera Imana Data, uwera Imana Mwana, uwera Imana Mwuka Wera, izina ryawe Data rirera, ishimwe, ikuzo n'icyubahiro bibe byawe iteka ryose. Tugushimiye uyu mwanya uduhaye kugira ngo tuganire ku ijambo ryawe. Tugiye kureba isezerano ryiza wahaye umugaragu wawe Aburahamu, isezerano ryiza wahaye ubwoko bwawe bw'ibihe byose. Ngwino uduhe gusobanukirwa, utuyobore muri uyu mwanya, mu izina rya Yesu, amen. Icyigisho cyacu cy'umwanya kiravuga ngo isezerano ry'ibihe byose. Isezerano ryahawe bwa mbere umukurambere witwaga Aburahamu. Uyu nguyu Bibiliya itubwira ko yari atuye mu gihugu cyitwaga Uru y'Abakarudaya. Ahangaha Uru y'Abakarudaya ni mu majyepfo y'igihugu cya Iraq y'iki gihe. Uwo mujyi ukaba uherereye mu majyepfo ya Bagdad, hagati yayo n'ikigobe cy'Abarabu. Aho ngaho akaba ariho Uru y'Abakarudaya iherereye, ni mu majyepfo ya Iraq. Aburahamu rero niho yari atuye, mu muryango wa gipagani wasengaga ibigirwamana. Tubwirwa yuko ise wa Aburahamu yasengaga izindi mana, ntabwo yasengaga Imana yo mu ijuru. Uko kandi niko byari bimeze no ku bavandimwe ba Aburahamu. Yari afite abavandimwe bagera kuri 2. Nuko igihe kimwe Imana iza kwitegereza muri abo bapagani bari aho ngaho, ariko kandi bari abantu bajijutse, bize cyane, basobanukiwe. Ibonamo umuntu w'umunyabwenge, ibonamo umuntu ugerageza uruta abandi, ibasha gukorana nawe, witwaga Aburahamu. Yari ataritwa Aburahamu, ndetse yari afite umugore witwaga Sara. Nuko Imana iramubwira iti, imuha isezerano, imubwira yuko izamuha urubyaro rwinshi cyane, akazaba sekuruza w'amahanga yose yo mu isi, kandi muri we ikaba ariho abatuye isi bazabonera umugisha. Nuko Imana imuha itegeko ryo kuva iwabo muri Uru y'Abakarudaya ikamujyana mu gihugu izamwereka, akaba ariho ajya gutura, akaba ariho azajya kuyikorera umurimo wayo. Kuva muri Uru y'Abakarudaya kugera i Kanani, aho Aburahamu yari agiye gutura, byamusabaga gukora urugendo rurerure cyane, ibirometero byinshi cyane. Inzira yari afite amahitamo abiri, inzira yagombaga gukoresha. Inzira ya mbere yagombaga kwambukiranya ubutayu bwa Arabiya, akanyura mu gihugu cya Arabiya Saudite, akazambuka akazagera muri Palestina. Iyi nzira ntabwo yari nziza cyane, kuko ari inzira y'ubutayu. Aburahamu yari afite amatungo menshi, kandi yari ari kumwe n'abana benshi b'abagaragu be bari bamuherekeje. Bikaba rero bitari kuborohera kuzabona amazi mu butayu. Ntabwo yari inzira nziza. Inzira ya kabiri yagombaga guhitamo gukoresha ni ukuzamuka akikiye uruzi rwa Ufurati, akazambukiranya ubutayu butoya bw'igihugu cya Siriya, akazabona gucurika agana aho ngaho muri Kanani, aho Imana yamuhamagariraga kugera. Iyi nzira rero akaba ari Aburahamu yanyuze. Nuko Imana imuha itegeko cyangwa se imuha amabwiriza tubona mu gitabo cy'Itangiriro mu gice cya 12, guhera ku murongo wa 1 kugeza ku murongo wa 3. Reka dusome. Bibiliya iravuga ngo, Uwiteka ategeka Aburahamu ati, va mu gihugu cyanyu, usige umuryango wanyu n'inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzaba umugisha, kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha, kandi uzakuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha.
iri sezerano nubwo ari ryiza cyane ariko ryari rikomeye cyane. Aburahamu yasabwe gukora ikintu gikomeye cyane kubera ko yasabwe kwitandukanya n'amateka ye, yasabwe gutandukana n'umuco we. Aburahamu asabwa gutandukana na bene wabo n'umuryango we, asabwa gusiga igihugu cye. Nshuti yanjye, igihe cyose Imana iguhamagaye kugira ngo yikorere, bigusaba kugira ibyo wigomwa, bigusaba kugira ibintu byiza byari bikubereye byiza rimwe na rimwe ureka kugira ngo ubashe kujya gukora icyo Imana iguhamagarira gukora. Kandi nanone hari ikintu bigusaba kureka amateka yawe, cyane cyane iyo amateka yawe atari meza, ukitandukanya nayo ukajya kubaka amateka mashya. Nuko Imana imusezeranira ibintu bikomeye iti nzaguhindura ubwoko bukomeye. Kandi mu kumubwira gutyo, Aburahamu nta rubyaro yagiraga. Bibiliya yerekana ko yarageze mu kigero cy'imyaka 75 ari umusaza atarigeze abyara, ndetse n'umugore we Sarayi yari amaze kuba umukecuru atarigeze abyara, ndetse ntibyashobokaga no kubyara. Ariko se bari kuzabyara bate? Ariko Imana yamubwiye ko izamuhindura ubwoko bukomeye, iti nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe. Umugisha Imana yasezeranije Aburahamu ntabwo ari umugisha w'ubutunzi gusa, yego wari umugisha w'ubutunzi, agatunganirwa, agatunga ibintu byinshi cyane, ariko kandi nanone yagombaga no kugira umugisha wo mu buryo bw'iby'umwuka. Nuko Imana iramubwira iti nzogeza izina ryawe. Imana yashakaga ko izina rya Aburahamu riba icyamamare, rikaba ikimenya bose. Abantu benshi bo ku isi bakamenya Aburahamu. Abantu iyo bagerageje gukora izina, kwigira ibyamamare ku giti cyabo, kenshi na kenshi baba baruhira ubusa, kuko hari igihe usanga amazina yabo ageze aho akibagirana. Ariko reka turebe uyu muntu witwa Aburahamu, wogejwe n'Imana, Imana ikogeza izina rye. Yabayeho imyaka myinshi cyane yashize, ariko uyu munsi izina rye riracyibukwa. Hari abantu benshi, za miliyoni nyinshi z'abakristo zitwa izina rya Aburahamu. Hari za miliyoni nyinshi cyane b'abayisilamu biyitirira Aburahamu, ndetse n'abayahudi nabo biyitirira Aburahamu. Amahanga atandukanye menshi cyane yiyitirira Aburahamu, benshi bavuga yuko ari we sekuruza wabo, ko ari we mukurambere wabo. Ngibi by'Imana yavugaga ngo kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha, kandi uzakuvuma nzamuvuma. Iki ni ikintu gikomeye cyane. Iyo umuntu avuze nabi umuntu ukora umurimo w'Imana cyangwa se umugaragu w'Imana, ni Imana ubwayo abashoyeho intambara, ni Imana abashojeho urugamba. Iyo rero umuvuze nabi cyangwa se ukamukorera ikintu kibi, byanze bikunze ugomba guhura n'ingorane zikomeye cyane, kuko Imana byanze bikunze irahora. Ariko iyo umuvuze neza cyangwa se ukamukorera ikintu cyiza, cyangwa se ukamwifuriza ibyiza, kubw'iyo neza umwifuriza, Imana irayikwitura nawe ikaguha umugisha. Nuko Imana imuhaye isezerano. Hashira imyaka myinshi, Aburahamu arahagurutse ageze muri icyo gihugu, ategereza imyaka igera kuri 11 yose ya sezerano yahawe ryo kuzabona urubyaro ridasohora. Kandi rwose abona yuko amaze gusaza, imyaka imaze kuba myinshi. Nuko igihe kimwe umugore we nawe Sarayi nawe wari waramenye iby'iryo sezerano, wari uritegereje cyane, arambiwe no kubona atabyara, arinze agera mu bukecuru, mu zabukuru, atabyaye, abona ko izina ry'umuryango wabo yashatsemo rigiye kuzimangana. Kandi nanone subinye inyuma mu mateka, ndagira ngo nkubwire yuko Sara uriya cyangwa se Sarayi umugore wa Aburahamu yari na mushikiwe, yari mushikiwe kwa se. Bivuze ngo Aburahamu yashatse mushikiwe basangiye se, ariko batari bahuje nyina. N'umwana w'umugore wa se wa Aburahamu, uwo yashatse nyina wa Aburahamu ubwo yari amaze gusinzira atakiriho. Uwo rero niwe bakomezanyije ubuzima. Nawe yashakaga kurwanirira ishyaka umuryango wabo. Muri kiriya gihe, mbere y'uko Imana iha amabwiriza yo kudashakana ku bantu bahuje amasano cyangwa se bahuje amaraso, byarakorwaga mu gihe cya kera. Ariko kandi nyuma yaho byaje kugeraho Imana irabihagarika rwose ko bidakwiriye gukorwa. Nuko Sara arambiwe gutegereza, ageze ahabwira umugabo we Aburahamu, aramubwira ati uko bigaragara urabona turashaje, kandi Imana yaguhaye isezerano yuko ugomba kubona umuragwa w'ibyawe. Uwo nguwo akaba ari uzakomeza isezerano wagiranye n'Imana, kandi isi yose akazabyara urubyaro rwinshi cyane, ukazagira abagukomokaho benshi. None dore inama nziza, mfite umuja hariya
wa wundi twakuye muri Egiputa witwa Hagari, ndagira ngo nkugire inama rwose, abasha gukurikiza amabwiriza yose muhaye, ukwiriye kumufata mukaryamana mukabyarana, maze umwana azabyara akazaba uwanjye, akazaba ari we uzaba umuragwa w'isezerano. Aburahamu yabaye nk'ubyangira, ariko byanze bikunze ageze aho ava ku izima, kubera ko mu muco wa Mesopotamiya aho Sara na Aburahamu bakomokaga biriya bintu byarakorwaga. Iyo umuntu yabaga atabyaye, umugore akabona atabyaye ageze mu zabukuru, yashoboraga gufata umuja we akamubyarira, maze umwana akazamwitirirwa. Uko rero niko babigenje. Hagari yinjiye mu kibazo cy'umuryango wa Aburahamu ataragombaga kukinjiramo. Yari amakosa akomeye cyane. Aburahamu na Sara bashatse gufasha Imana, kandi Imana ntifashwa. Imana yari yabahaye isezerano yuko izabaho umuragwa w'ibyabo, akaba ari nawe izagirana nawe isezerano rikomeza ry'ibihe byose. Ariko babirengaho, bararambirwa, bananirwa gutegereza, bashaka gufasha Imana, bashaka kubishyira mu bikorwa ku giti cyabo. Kenshi na kenshi iyo umuntu arambiwe akanga kunyura mu nzira yateganijwe cyangwa se inzira y'amategeko, agashaka kunyura mu nzira y'ubusamo, byanze bikunze ahura n'ingorane. Uko niko byaje kugenda no kwa Aburahamu. Nuko Aburahamu aryamanye n'umuja we Hagari, babyaranye umwana bamwise Ismaeli. Iri zina ni Imana yaritanze ubwayo, niyo yatanze izina ry'uriya mwana. Nubwo uriya mwana yavutse mu nzira zitemewe n'amategeko cyangwa se zitemewe n'amabwiriza y'Imana, ariko yari umuziranenge imbere y'Imana. Umwana wese ni umwana. Nuko umwana Ismaeli baramubyaye. Igihe kigeze, kuko Aburahamu yibwiraga yuko byanze bikunze uriya mwana abonye muri buriya buryo ari uzaba umuragwa we, amara imyaka 13 yose. Nuko igihe kiza kugera, maze Imana iza nanone kongera kumugendera. Muri iyo myaka 13 yose yari yabanje gutegereza imyaka 11 atabonye umwana, abyara Ismaeli. Kuva yabyara Ismaeli, Imana yari yaragiye imubonekera cyangwa se imugendera inshuro nyinshi bakaganira, ariko kuva icyo gihe Imana ntiyongeye kumugenderera. Yahise ihagarara, imyaka 13 yose irashira, Aburahamu atarongera kuvugana n'Imana cyangwa se atarongera kumva ijwi ry'Imana. Nuko Aburahamu ahita yibwira yuko byanze bikunze Imana yabishimye ku muragwa w'isezerano yabonetse ari Ismaeli nta wundi. Nuko ubwo Aburahamu yarageze ku myaka 99, nyuma y'iriya myaka 13, ageze mu myaka 99, Imana irongera iramubonekera nanone, imubwira andi magambo akomeye cyane. Tubona mu gice cya 17, turahera ku murongo wa mbere. Aburahamu amaze imyaka 99 avutse, Uwiteka aramubonekera aramubwira ati, nijye Imana ishobora byose, ujye ugendera imbere yanjye kandi utungane rwose. Imana yamubwiye gutya ngo ujye ugendera imbere yanjye, kubera yuko Aburahamu yari yararetse kugendera imbere yayo. Ni nacyo cyari cyaratumye Imana irekeraho kujya ivugana nawe, ikamara imyaka 13 yose. Bishoboka yuko iriya myaka Imana yayishyizeho kubera ari nk'igihano, kubera yuko yateshutse ku nshingano, akareka gutegereza, agashaka kwikemurira ikibazo kubye. Iramubwira iti, ujye ugendera mu nzira yanjye kandi utungane rwose, nanjye ndasezerana isezerano ryanjye nawe, nzakugwiza cyane. Aburahamu arubama. Imana iramubwira iti, dore isezerano ryanjye ubwanjye ndariguhaye, nawe uzaba sekuruza w'amahanga menshi, kandi ntuzitwa ukundi Aburahamu, ahubwo wiswe Aburahamu, kuko nkugize sekuruza w'amahanga menshi, kandi nzakororotsa cyane, nzatuma amahanga agukomokaho n'abami bazagukomokaho. Kugira ngo Imana yumvishe Aburahamu kw'ibyo yamusezeraniye itikiniraga, yamuhinduriye izina. Izina muri umuco hariya Aburahamu yakomokaga muri Mesopotamiya cyari ikintu gikomeye cyane. Kenshi amazina ababyeyi bakundaga kwita abana babo amazina afite nk'ubutumwa ashaka gutanga, ahari amazina yerekana amateka banyuzemo cyangwa se ibyo bifuza ko bazaba mu gihe kizaza. Nuko Imana imwita Aburahamu, areka kuba Aburahamu umubyeyi washyizwe hejuru, ahubwo yitwa Aburahamu, bisobanura ngo sekuruza w'amahanga. Byari ukugira ngo Aburahamu ajya ahora atekereza ko byanze bikunze isezerano ry'Imana rizasohora, kuko yabishyize no mu izina rye. Ntabwo ari Aburahamu Imana yahinduriye izina gusa, ahubwo n'umugore we Sara yaramuhinduriye.
Sarayi bwa mbere ryasobanuraga ngo igikomangoma cyanjye, ni ukuvuga ngo yari igikomangoma cya Aburahamu, ariko imwita Sara bishatse kuvuga ngo igikomangoma gusa. Bishatse kuvuga ngo Aburahamu ntabwo ari kuzongera kwiharira Sara, ahubwo Sara yaragiye kuba nyirakuruza w'amahanga menshi cyane. Sara yaragiye guhurirwaho n'abantu benshi cyane, atari kuri Aburahamu gusa. Nuko Aburahamu icyo gihugu Imana yamuhaga iryo sezerano, Imana yaramubwiye iti umwaka utaha nk'iki gihe Sara azaba akikiye umwana w'umuhungu. Aburahamu yarabisetse cyane, arabihinyura kubera ko tumvaga uburyo umukecuru nka Sara ashobora gukikira umwana yibyariye mu nda. Aburahamu atabwira Imana ati ahubwo icyama ngo Ismaili azakure rwose, agira amahoro, akure rwose abe mukuru, naho ubundi by'iryo sezerano ntabwo mbyizeye neza. Imana iramubwira iti Ismaili ntabwo ari we muragwa w'isezerano ryanjye, ahubwo uzibyarira, umwana uzibyarira niwe uzaba umuragwa w'isezerano. Nuko nk'uko byari Imana yabisezeranye, ku myaka 100 Aburahamu agize imyaka 100 aza kubyara umwana w'umuhungu bamwita Isaka. Bishatse kuvuga ngo useka. Mu yandi magambo Imana yagira ngo yibutse yuko Aburahamu uburyo yasetse ubwo yahabwaga ririya sezerano agahinyura Imana, ariko kandi nanone Imana yagira ngo yibutse kwa Aburahamu, yibutse ririya zina rijye ryibutse umunezero kwa Aburahamu bagize ubwo Isaka yavukaga. Ngo Sara yarishimye cyane, aravuga ati Imana iransekeje, ndetse n'abazabyumva bose bazasekana nanjye. Kwa Aburahamu habaye umunezero ukomeye cyane, barishima cyane kubw'uriya mwana. Nyuma y'icyo gihe nta yindi nkuru yongera kuvugwa kuri Isaka. Hashize igihe gito nyuma yo gukebwa, nta bindi byinshi cyane Bibiliya yongera kuvuga kuri uriya mwana. Hashira imyaka igera kuri 20 yose, maze haza kuza ikigeragezo gikomeye cyane, igigeragezo kirenze ibindi byose umuntu abasha guhura nabyo mu buzima, kirenze ibigeragezo umuntu wese abasha kwihanganira, cyane cyane umuntu usanzwe, umuntu utari mu Mana. N'umuntu uri mu Mana cyari ikigeragezo gikomeye cyane atabasha kumva. Imana iza kumubwira amagambo tubona igice cya 22. Duhere ku murongo wa mbere ngo hanyuma y'ibyo Imana igerageza Aburahamu, iramuhamagara iti Aburahamu, aritaba ati karame, iramubwira iti jyana umwana wawe w'ikinege ukunda Isaka, ujye mu gihugu cy'i Moriya, umutambire yo ku musozi ndi bukubwire, abe igitambo cyoswa. Aya yari amagambo akomeye cyane. Aburahamu bishoboke yuko yatekereje ko atumvise neza. Aburahamu yahinze umushyitsi, agira ubwoba bwinshi cyane. Isaka yari umunezero w'inzu ye, yari umuntu ususurutsa urugo rwe, barishimaga cyane, yari umunezero, akaba n'ibyishimo, ishema rya nyina Sara. Kujya kumutamba rero cyari ikintu gikomeye cyane. Nuko Aburahamu agerageza ngo arasenga amasengesho menshi cyane ashoboka, kugira ngo yumveho yuko yumvise neza, abaza Imana ese koko niko wambwiye. Nuko ngo yibuka yuko iryo sezerano ajya kuribona, isezerano yaherukaga kuryumvana abamarayika banyuziwe bagiye kurimbura umujyi wa Sodomu. Ubwo bajyaga i Sodomu nibwo bamubwiraga yuko azabyara umwana w'umuhungu. Nuko yongera gusubira aho yahuriye n'abo bamarayika kugira ngo arebe yuko yahabonera ubundi butumwa bumubwira yuko yibeshye. Nuko Aburahamu arahajya, araheba. Nuko mu gihe yagombaga kujya gutamba uriya mwana, bukeye mu gihugu cy'i Moriya, aho Imana yamurangiye. Ahangaha i Moriya hari mu birometero 80 uvuye hari aho Aburahamu yari atuye. Ni ahantu hagombaga gukoreshwa urugendo rw'iminsi 3 kugira ngo babashe kuhagera. Ariko mu ijoro bucya ari bugende, Aburahamu ngo yaragiye azerera inzu yose cyangwa se ihema yari atuyemo, ngo aragenda ajyaho Isaka aryamye. Asanga Isaka araryamye rwose, arasinzire nk'umwana w'umusore unezerewe uri iwabo, nta kibazo namba afite mu buzima, asanga asizire mu mutuzo rwose. Nuko Aburahamu yumva ikintu kimukubise mu mutima, ni nko kumutera icyuma. Aramwitegereza ati uyu mwana koko niwe ngiye gutamba koko. Nuko yitegereza Sara, yifuzaga gusangira iryo banga na Sara ngo amubwire iby'Imana yamusabye. Nawe asanga arasinziriye,
ameze neza, aravuga ati nkurikije ukuntu Sara yishimira uyu mwana, ndamutse mbimubwiye byanze bikunze ntiyatuma mukura muri uru rugo, kumutamba ntibyaba bishobotse, kandi nanone ngomba kubahiriza itegeko ry'Imana. Nuko Aburahamu yegera umwana wa Isaka, amubwira yuko Imana yamusabye kujya gutamba igitambo ahantu kure y'iwabo. Nuko Isaka, kubera ko yari asanzwe ajyana na se muri gahunda zo gusenga, yumvise ari ibintu bisanzwe. Nuko igihe kiragira, mu gitondo bafata indogobe, bashyiraho imitwaro bagombaga kwitwaza, ndetse bajyana n'abagaragu babiri. Bagenda iminsi 2, Aburahamu amara amajoro 2 yose adasinzira, ahangayikishijwe n'ikibazo n'igikorwa yari agiye gukora, kujya gutamba umwana we. Ku munsi wa 3, Aburahamu abwira abagaragu be ati musigare ahangaha. Ubwo yari amaze kubona igicu ku musozi w'i Moriya, yari amaze kuhagera. Ahangaha Moriya ni mu misozi ikikije umurwa wa Dawidi, umujyi wa Yerusalemu. Ahangaha nanone Bibiliya itubwira yuko ku musozi Moriya ariho umwami Salomo yubatse ingoro y'Imana, urusengero, niho haje kwitwa Yerusalemu, mu murwa wa Dawidi niho bagiye gutambira kiriya gitambo. Nuko ubwo Aburahamu yabonaga igicu hejuru y'uyo misozi, akabona yuko ari ikimenyetso cy'Imana, yuko imurangira aho ngaho ko ariho bagiye gutambira icyo gitambo, abwira abagaragu ati mwe musigaye ahangaha, ngiye gukomezanya n'uyu musore, turabasanga. Nyuma yaho turabasanga, turagaruka tubasange. Ni ukuvuga ngo iri jambo Aburahamu yaravuze ryerekana kwizera gukomeye yari afite. Yabwiye abagaragu be ko agaruka akabasanga aho ngaho. Mu yandi magambo, Aburahamu yirengeraga yuko umwana nubwo yamwica, nubwo yamutera icyuma, Imana ibasha kumuzura. Ni nayo mpamvu yabwiye bari bagaragu ati turagaruka tubasange. Ariko nanone agakomeza kugenda acecetse cyane, kavuga ati nindamuka nsubiye mu rugo, uyu mwana ntamucyuye, nzakizwa n'iki nyina? Byanze bikunze iki cyuma nitwaje mu rugendo. Ngo Aburahamu yafashe inkwi azikorera, aziha Isaka, Isaka arazikorera. Yari umwana w'umusore w'imyaka 20. Naho Aburahamu yitwaza umuriro, ndetse yitwaza n'icyuma. Kavuga ati nindamuka ntagaruye uyu mwana, byanze bikunze uyu mushyo nitwaje uzahinguranya na nyina ziyahura byanze bikunze, kuko yamukundaga cyane, yari ishema rye, yamubonye arushye, yamubonye bigoranye cyane. Kumubura ni ibintu bidashoboka, ntabwo yashobora kubyakira. Nuko ubwo bagendaga bagera mu nzira, Aburahamu birumvikana yuko atabashaga kuvuga, yari yacecetse afite agahinda kenshi, ategereje yuko ijwi ry'Imana ryamuhinda gahunda. Nuko bageze mu nzira, Isaka amubwira ijambo rikomeye cyane, aramubwira ati data, inka yamubwiye ati dad, cyangwa se papa. Iri ni ijambo rishimisha ababyeyi benshi cyane b'abagabo, cyangwa se yavuze mama, cyangwa se mama. Umubyeyi wese biramushimisha iyo umwana amuhamagaye gutyo, yumva yuko bafitanye isano ikomeye cyane, isano y'ubumwe, isano y'urukundo. Nuko aramwitaba, aramubwira ati ndabona inkwi, ko dufite inkwi kandi tukaba dufite umuriro, none umwana w'intama wo koswa arava hehe? Igitambo kizava hehe? Isaka yaramenyera uko gahunda yo gusenga igenda. Yari umwana warezwe mu rugo rwubaha Imana, ruzi uko gahunda z'amasengesho zikorwa, yari azi uko ibitambo bitambwa. Niko kubaza kiriya kibazo. Nuko ise aramwitegereza, yumva ni nk'icyuma kimukubise rwose mu mutima. Nanone azenga amarira mu maso, aramubwira ati mwana wanjye, igitambo Imana iri bukishakire. Byari bikomeye cyane. Barakomeje, yumvaga ata igihe kitaragera kugira ngo amuhishurire ibanga yuko ari we ugiye kuba igitambo. Nuko ubwo bari bageze aho Imana yababwiye, Aburahamu yubaka igicaniro, yitegura gutamba. Abwira umuhungu we Isaka, aramubwira ati mwana wanjye, ndagira ngo nkubwire yuko uyu munsi wa none, nubwo ubona nta gitambo dufite, sinigeze mbikubwira bwa mbere, ariko ni wowe ugiye kuba igitambo. Imana yansabye kugutamba, niyo mpamvu twaje ahangaha. Isaka yari umwana w'umusore, yashoboraga gusiga se akanamuhirika. Aburahamu yari umusaza w'imyaka 120 kiriya gihe, ntabwo yashoboraga kumufata ku mbaraga.
ariko Aburahamu Isaka ngo amaze kumva iryo jambo yahise agira ubwoba, ahinda umushyitsi. Ariko kandi nanone yari umwana wubaha, kandi umwana watojwe gukunda Imana no kuyubaha. Yiringiraga se cyane, aramubwira ati data, niba ari koko Imana yavuze, byanze bikunze untambe. Aha birerekana yuko Isaka yizeraga se cyane, kuko yumvaga ko se atamubeshya. Yumvaga ko no kumutamba nubwo bitabagaho kiriya gihe, ibitambo by'abantu cyari ikizira, ntabwo byabagaho, Imana ntiyabyemeraga. Ariko Aburahamu yarazi ko bibaho ku bantu b'Imana, ntibyari byemewe nk'Aburahamu wari waratoranijwe. Ariko mu muco w'Abanyakanani aho bari batuye byarakorwaga. Hakundaga kubaho ibitambo by'abantu, cyane cyane ibitambo by'abana. Abantu bagatamba abana babo babatambira ibigirwamana cyangwa se Imana bayobotse. Ibyo byarakorwaga cyane, ndetse Bibiliya itubwira n'igitekerezo cy'undi mugabo witwaga Yefuta. Uyu nguyu yari umucamanza w'Isiraheli wigeze gutabara ku rugamba, agasezerana n'Imana ko nimuha intsinzi ku rugamba agatsinda abanzi be, ubwo azagaruka ikintu kizasohoka mu nzu bwa mbere azahita agitambira Imana aho igitambo cyoswa. Ntabwo kiragiye Yefuta atanga ririya sezerano cyangwa se ahiguriye muhigo akahugira Imana, ntabwo yizeraga ko ikintu kizasohoka mu nzu bwa mbere ari itungo, kuko muri kiriya gihe ntabwo amatungo yabaga mu nzu. Bari bafite ahandi hantu amatungo bayaragiraga cyangwa se amatungo yararaga, ariko yavugaga mu nzu iwe. Bishatse kuvuga ngo yari yiteguye nuko no gutamba umuntu, nuko ubwo yari avuye ku rugamba ngo ikintu cyasohotse mu nzu bwa mbere, umuntu wasohotse mu nzu bwa mbere ni umukobwa we, umwana w'ikinege. Amubonye aravuga ati mwana wanjye urambabaje. Yefuta yiyemeza kumutamba, kandi koko umuntu wasohotse mu nzu bwa mbere ni umukobwa we, umwana w'ikinege. Amubonye aravuga ati mwana wanjye urambabaje. Yefuta yiyemeza kumutamba, kandi koko yaranamutambye. Yamutambye mu makosa. Uriya mwana wa Yefuta ntabwo yagombaga kumutamba, yamutambye akurikije umuco yakuriyemo. Yifuzaga, yaratekereje ati ubwo Abanyakanani batambira imana zabo abana babo, nanjye Imana yanjye yo mu ijuru yampaye intsinzi, ngomba kuyitambira umwana wanjye, umwana w'ikinege, umwana w'umukobwa. Uriya mwana nawe yitwaye nka Isaka, ariko kandi nanone hari naho usanga yararenze Isaka, kuko yaranatambye rwose birarangira. Aravuga ati data, niba warahize uwo muhigo, Imana ikaba yaraguhaye intsinzi rwose, ugatsinda abanzi bawe, ukarokora ubwoko bw'Imana, uzantambe. Kandi kuko yaramutambye birarangira. Nshuti yanjye, hari igihe abantu bajya batanga, tujya duha Imana amaturo cyangwa se tukayiha ibyo itadusabye. Abantu bakayiha amaturo itabasabye kandi ifite ibindi yabasabye. Rimwe na rimwe abantu bajya bamera nka Kayini. Uyu nguyu Bibiliya itubwira yuko igihe kimwe ngo yigeze kweza imyaka myinshi cyane, maze afata ibihaza n'imboga n'ibindi byinshi cyane abitura Imana igitambo cye. Imana ntiyacyakira, ahubwo yakira igitambo cya murumuna we witwaga Abeli, wari watambye amatungo nk'uko Imana yari yabivuze. Ibyo Kayini yari yatambye byari byiza, ariko si by'Imana yasabye. Hari igihe rero tujya duha Imana ibintu tubona ko ari byiza, tukayiha amaturo tubona ko ari meza, tukagira iminsi turuhukaho yo gusenga, tukajya gusenga. Ibyo byose ni byiza, ariko rimwe na rimwe tugakora iby'Imana itadusabye. Uko niko byagenze rero no kuri Yefuta, yakoze iby'Imana itamusabye. Aburahamu nawe kiriya gihe yahuye n'ikigeragezo gikomeye cyane, ngo Satani yashatse kumwumvisha yuko akwiriye kwisubira, yuko bidashoboka ko naramuka yishe uriya mwana akica umuhungu we azitwa umwicanyi, ko azaba yishe itegeko ry'Imana, kuko itegeko ry'Imana ribuzanya kwica, ko agiye kuba Kayini wa kabiri. Ariko Aburahamu aranga abirengaho, agera ku munota wa nyuma. Nuko ubwo yarahagararanye na Isaka aho ngaho ku gicaniro, ndimo ndareba nkitegereza, amaze kumubwira ko ari we gitambo. Isaka umwana w'umusore washoboraga kwirukanka akabwira umusaza ati gihe ntushobora kuntamba, ntabwo bishoboka, Imana uzayibwire yuko wambuze, cyangwa se ntibishoboka, simbyemeye rwose. Nuko Isaka ngo ahoberana na se Aburahamu, ngo barira amarira ya nyuma, amarira bibwira yuko batazongera kubonana. Nubwo Aburahamu yizeraga ko Imana ibasha kuzamuzura ikamumusubiza, kuko aratekerezaga ati ubwo Imana yavuze yuko ari uzaba umuragwa w'isezerano ry'ibihe byose, byanze bikunze izamungarurira, izamusubiza. Ariko ikibazo yari afite gikomeye ni uburyo ari butunguke mu rugo aramutse atamusubiranye iyo uwo munsi
Imana iramutse itamuzuye uwo munsi uko byagenda. Ndimo ndareba Isaka mu marira menshi cyane ari kumwe na se, abwira Aburahamu amubwira ati uzansezerere kuri mama, uzabwire mama uko byangendekeye, uko byarangiye, ndetse kandi uzansezerere no ku bana b'inshuti zanjye, yenda amubwira n'amazina, uzansezerere ku bagaragu bose babwire yuko nabaye igitambo kandi ko nagiye nezerewe rwose, ko nagiye nabyakiriye rwose, nejejwe no guturwa Imana. Nuko bamaze guhoberana ngo aramuboha. Nta hantu na hamwe muri Bibiliya havuga yuko igitambo kibohwa, ari kuri ya munsi ngo yaramuboshye. Maze ubwo Aburahamu yari yiteguye gutamba Isaka, azamuye icyuma akigejeje hejuru, marayika w'Imana ahita amuhamagara. Ijwi riravuga ati Aburahamu, ntugire icyo utwara uwo muhungu. Mbonye yuko rwose wubaha Imana, mbonye yuko wizera Imana. Rekeraho, dore intama hariya mu gihuru uba ariyo utamba. Nuko Aburahamu ariruhutsa, amanura icyuma. Mu by'ukuri Aburahamu yatambye uriya mwana, nubwo atabikoze mu bikorwa ngo abishyire mu bikorwa, ariko mu by'ukuri yarabikoze, kuko icyemezo yari yagifashe, yabishyize mu mutima we, ndetse n'icyuma yari yiteguye kukimanura iyo marayika adafata akaboko ngo kagume hejuru. Ndetse kandi ikindi gishimishije tubona hariya ni Isaka wemeye kwitanga kugira ngo abe igitambo. Imana yatoranije Aburahamu, ntabwo yashakaga kumubabaza, kubera yuko Aburahamu yari agiye kuba sekuruza w'amahanga, kandi umuryango we akaba ari ujyana isezerano ry'ibihe byose ry'ubwoko bw'Imana. Imana yashakaga kumwumvisha yuko umwumvishe nayo ibihe yanyuzemo, ibibazo yanyuzemo. Yagize marayika wayo wayigometseho witwaga Lusiferi, arigomekaza mu isi, agomesha ubwoko bwayo. Ababyeyi bacu ba mbere Adamu na Eva baracumura, biba ngombwa yuko Imana ibizeza yuko izabaha umucunguzi. Tubibona mu gitabo cy'Itangiriro mu gice cya 3 umurongo wa 15. Ubwo Adamu na Eva bari bagiye kwirukanwa muri Edeni, babwiwe isezerano rikomeye cyane mbere yuko basohokamo, kugira ngo batazarya ku giti cy'ubugingo bakabaho byiteka ryose bacumura, kandi baramaze no kurya ku giti cy'ubwenge kimenyekanisha icyiza n'ikibi. Imana irababwira itangazo rikomeye cyane. Iri tangazo Imana yarisomye, Satani nawe abyumva. Ndimo nditegereza, reba abadayimoni bateraniye ahantu runaka, nuko umwe abwira undi, araza asanga Satani yararimo akoresha inama y'abadayimoni be bose, babwira ati uyu munsi wa none ndagira ngo babwire bashawe, isi ni yanjye, umuntu ni uwanjye, jyewe naratsinze. Isi ni yanjye, umuntu naramwigaruriye, naramugushije, ubu mufite mu maboko. Nuko ndi mudayimoni wari uri hanze, ahari wari urayizamu, yinjira mu nzu, ambwira ati databuja, ndagira ngo nkubwire yuko Imana yagendereye kwa Adamu, muri aka kanya irimo iraganira nabo. Satani arasimbuka n'abamarayika be n'abadayimoni be baramukurikira, begera kwa Adamu ngo bumve ibivugwa, bumve itangazo rivuga ngo nzashyira urwangano. Satani yagize ingorane zikomeye cyane, kiragiye yahise akubitana n'isezerano rikomeye cyane, ndetse rinamureba, ndetse rimucira urubanza ngo nzashyira urwangano hagati y'uyu mugore n'inzoka. Abwira inzoka ariyo Satani ati ruzakumena umutwe kandi nawe uzarukomeretsa agatsinsi. Aya magambo yari akomeye cyane. Mu yandi magambo, Imana yari irimo ibwira Satani yuko urubyaro rw'umugore ruzamwica. Burya iyo umuntu amenetse umutwe bigenda gute? Arapfa bikarangira rwose. Ariko kandi nanone iyo umuntu akomeretsa agatsinsino bigenda bite? Arakomereka nyine, uruguma rugezaho rugakira. Imana yashakaga kumvisha Satani yuko azakomeretsa umuntu, ati yego uramukomerekeje, umuteje ibibazo, agiye kubaho nabi cyane, kandi nanone n'urubyaro rwe ruzahura n'ingorane cyane, ruzababara, ariko ntibazapfa, kuko uwo mu rubyaro rwabo nanone urubyaro ruzakwica rukurandureho burundu. Uwo mu rubyaro wasezeranywe kiriya gihe rero ni umucunguzi, niwe Yesu Kristo, niwe abakurambere ba kera bagiye bategereza. Ni nawe ririya somo Aburahamu yahawe ryo kujya gutamba umwana we Isaka, ni nawe ryashushanyaga iriya ntama Aburahamu yeretswe mu gihuru yari yafashwe, yashushanyaga Yesu Kristo, ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Uwo niwe yashushanyaga. Mu yandi magambo, Isaka yagiye mu mwanya wa Yesu, Aburahamu ajya mu mwanya w'Imana.
Imana yamwumvishije rwose akababaro yagize gakomeye cyane. Abamarayika benshi cyane barahangayitse ubwo babonaga Yesu ajya gutambwa. Ubwo rero Imana yasabaga Aburahamu kugira ngo ajye gutamba Isaka. Isaka yasize abagaragu hariya ahari bashoboraga kuburiza muri ya mugambi. Abamarayika bo mu ijuru rwose bose bari bafite bahangayitse bagiye kureba, babona umutware wabo yitanze kugira ngo azapfire inyoko muntu iyi si yaguye. Babonye ikiguzi gikomeye cyane Imana yatanze kugira ngo icungure iyi si yacu, ngo barumirwa bose. Nshuti yanjye ndagira ngo nkubwire yuko Isaka yacunguwe n'intama. Intama yapfuye mu mwanya wa Isaka. Iriya ntama ni Yesu Kristo wapfuye mu kimbo cyacu, yikorera ibyaha byacu, amaraso ye arameneka kugira ngo tubashe kubona umudendezo. Nk'uko Isaka uriya munsi yabonye umudendezo agasubira iwabo, agenda aseka, agenda aririmba, ashima Imana. Uyu munsi turaririmba, uyu munsi turiho, uyu munsi dukora imirimo yacu kubera yuko hari uwapfuye mu kimbo cyacu. Mbese niki twamwitura uyu munsi wa none? Reka nguhe igitekerezo kimwe. Hari mu gihe cy'intambara zabayeho mu mateka y'isi zizwi ku izina ry'intambara za Croisade cyangwa se Crusades. Izi ntambara ni intambara zabayeho ahagana mu mwaka guhera mu mwaka w'1999 zabayeho i Burayi. Hariho ikibazo gikomeye cyane hagati y'Abayisilamu ndetse n'Abakristo. Igihe kimwe ubwo byari bigeze mu mwaka w'1978 tubwirwa yuko ngo Abaturukiya bigeze kwiminzira Abakristo b'i Burayi bajyaga bajya ku mutambagiro mutagatifu i Yerusalemu ku butaka butagatifu ngo bakababuza guhita. Nuko igihe kimwe Abanyaburayi baza kurakara b'Abakristo, cyane cyane abantu b'i Roma, Abakristo b'i Roma no muri ya bihugu bituranye n'Ubutaliyani. Bararakara cyane bati biriya bintu bigomba guhagarara byanze bikunze. Ndetse ngo Abaturukiya ndetse n'Abayisilamu bari barigaruriye uburasirazuba bwose bwo hagati, bari barafashe n'umujyi wa Yerusalemu, ubutaka butagatifu ndetse na Palestina bari barabwigaruriye. Nuko igihe kimwe umupapa wari uriho icyo gihe witwaga Iribe wa kabiri, ku itariki 27 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka w'1995 yari mu rugendo mu Bufaransa. Nuko ahamagarira Abakristo baho ndetse n'Abakristo muri rusange kutemera biriya bintu, ko bakwiriye guhaguruka bakajya kurwana intambara ntagatifu, bakabohoza ubutaka butagatifu. Ubwo intambara za Croisade zirakomeza, biza kugera mu mwaka nanone w'1147. Bwa mbere babohoje Yerusalemu birakunda. Bigeze mu mwaka w'1147 Abayisilamu nanone baza kongera kwigaranzura Abakristo, bongera kwigarurira buriya butaka butagatifu bw'Abakristo na Yerusalemu barayisubirana nanone. Maze nanone muri uriya mwaka umupapa wari uriho icyo gihe witwaga Eugene wa gatatu arongera koranya nanone abasore n'abagabo b'intwari b'i Burayi bose, barahaguruka bajya kurwana nanone mu burasirazuba bwo hagati. Ariko ubwo bahageraga ntibabashije gutsinda urugamba. Abarabu ndetse n'Abayisilamu babarushije imbaraga babasubiza iwabo. Nanone biza kugera mu mwaka nanone w'1188 Abakristo bamaze kwisuganya nanone. Umupapa wari uriho icyo gihe witwaga Clement wa gatatu aza gukoranya nanone abami b'i Burayi bari bakomeye, barimo witwaga Richard w'Ubwongereza, hakaba n'umwami w'Ubudage ndetse n'umwami witwaga Augustus w'Ubufaransa. Arababwira ati ntabwo mukwiriye kwihanganira biriya bintu rwose, mukwiriye guhaguruka mukajya mugafata iya mbere mukajya kubohoza ubutaka butagatifu. Uko niko byagenze. Nuko ngo bafata iya mbere abo bami bagera kuri batatu nibo bafashe umusaraba, bajyaga muri ziriya ntambara. Ni nayo mpamvu ziswe intambara za Croisade cyangwa se intambara z'abanyamisaraba. Bagendaga bitwaje umusaraba wa Kristo, bagiye kubohoza uburasirazuba bwo hagati. Baragenda icyo gihe aho ngaho mu burasirazuba bwo hagati hari harigaruriwe n'umutware ukomeye cyane w'Umwarabu witwaga Sultan Salahuddin, uwo bamwe mu mateka bajya bita Saladin. Uyu nguyu ni umurwanyi ukomeye cyane w'Umwarabu w'Umuyisilamu uvugwa cyane wabayeho mu mateka. Yari yarigaruriye ubutaka bwinshi cyane, ndetse ngo bari barageze n'i Burayi mu gihugu cya Espagne ndetse na za Portugal. Bari barafashe igihugu cya Misiri muri Afurika, bari bafite igihugu cya Syria, ndetse bari yaragendaga agafata Arabia Saudite yose yari mu bwatsi bwe, akagera mu gihugu cya Yemen, ndetse ngo yari yaratangiye no kwambuka agiye gushinga ingoma ya Kisilamu mu gihugu cy'Ubuhinde. Amateka tubwira igitekerezo cy'umusore umwe
wo mu Bwongereza wagiye muri urwo rugamba agiye kubohoza ubutaka butagatifu Yerusalemu. Arakugendeye. Ahageze, Saladin uriya cyangwa se Saladin yari umurwanyi w'umugwaneza, aho yigaruraga ibihugu yagiye yigarurira, abantu yagiye yigarurira yabafataga neza, ariko hari abantu atihanganiraga. Ntabwo yihanganiraga bari abanyamisaraba, bari barwanaga intambara bitwaje Imana mu buryo bwa Gikristo. Aba bo rwose nta mpuhwe yajyaga bagirira, ngo iyo yabafataga yabakoreraga ibikorwa bya kinyamaswa, akabica nabi, akabaca imitwe cyangwa se n'ibindi, akabakorera n'iyica rubozo rikabije cyane. Nuko umusore w'umwongereza aragiye, ageze mu burasirazuba bwo hagati agiye ku rugamba, agira ibyago, agwa mu barwanyi, mu ruhande rw'abarwanyi buriya Sultan Saladin. Baramufashe ngo bamushyira shebuja, umuyobozi w'ingabo mukuru, kugira ngo amucire urubanza. Nuko ubwo bari bamaze kumushyikira, agiye kumucira urubanza, uyu musore we yari umuntu udasanzwe. Hari haragiye hafatwa imfungwa nyinshi z'intambara zikicwa, ariko uyu nguyu ubwo yahageraga yanze gupfa. Mu kwanga gupfa kwe ngo yararize cyane, ararira arigaragura, asaza imigeri nk'umwana mutoya bameneye cyangwa se bambuye igikinisho cye. Nuko aravuga ati simbyemera rwose, sinshaka gupfa. Nuko umwara baramwitegereza aramubwira ati mbabarira umpe impamvu imwe ituma yerekana ko ntakwiriye kukwica, nishe benshi, si wowe wa mbere, ukwiriye gupfa kigabo. Ndaramubwira ati nyakubahwa mutware, ndagira ngo nkumenyeshe rwose, yego ndabizi ko wafashe benshi, ndabizi ko wahannye benshi kandi hapfuye benshi imbere yanjye, ariko rero giye ukwiriye kumbabarira. Kubera iki? Impamvu ukwiriye kumbabarira, ubwo mbona aha ngaho uyu munsi banzanye ku rugamba, maze igihe gitoya nkoze ubukwe, nshatse umugore, kandi umugore wanjye arankunda cyane, turakundana bikomeye, byaba ari agahinda gakomeye cyane, yazapfana agahinda yumvise yuko apfakaye akiri mutoya, akumva yuko naguye ku rugamba kandi naraje anyihanangirije, ambwiye rwose ko yifuza kuzambona ndi muzima, ndetse ntiyanashakaga rwose konza. Ndarenga ndaza, ndakwinginze girira urukundo uwo mugore wanjye nkunda, undeke nsubire iwacu. Nuko umwara baramureba aramuseka cyane, aramubwira ati n'ubwa mbere mbonye umusirikare w'umutesi, n'ubwa mbere aho nabereye, pfa kigabo, pfa nk'intwari ku rugamba. Ndagira ngo nkumenyeshe yuko uwo mugore we wiratana uvuga ngo aragukunda, mu gihe gitoya azaba yamaze kukwibagirwa, ari mu maboko y'undi mugabo. Humura umugore wawe uvuga, ntazicwa n'agahinda nk'uko ubivuga, azabona umugabo umuhoza, umukwibagiza. Umusore ararira cyane, aravuga ati oya rwose ibyo bintu sinshaka kubyemera, ndeka ngende rwose, ndeka, nta umugore wanjye arankunda, ntabwo ashobora kunyibagirwa. Umwara baramubwira ati okay, ntuvuga yuko umugore wawe gukunda, ko mufitanye urukundo rudasanzwe, ndagira ngo giye abagore ndabazi, giye nkubwiye yuko azakwibagirwa. Ubwo uvuga yuko agukunda, reka duhinyuze, baguha ikaramu n'urupapuro cyangwa se ibyo bandikishaga icyo gihe, wandikire umugore wawe, umubwire ko wageze ku rugamba, umubwire ibyakubayeho, nurangiza umubwire yuko ikiguzi usabwa gutanga kugira ngo bakunde bakurekure azongere kukubona, nuko yohereza ikiganza cye cy'iburyo nkakibona aha ngaha. Umunsi nabonye icyo kiganza cye nzakubohora utahe. Nuko umusore abyumvise, mu by'ukuri nawe asa naho agize ubwoba, yumvaga ari ibintu bikomeye cyane, ari ikiguzi kiremereye cyane, ariko kubera ko yashakaga gutaha kandi yatashakaga gupfa, aremera arandika. Yandikira umugore we rwose mu mvugo nziza, hani cyangwa se chérie cyangwa se ubundi imvugo bakoreshaga iwabo. Aramwandikira ati nageze ku rugamba, ibintu ntabwo byangendekeye neza nk'uko nabitekerezaga, ubu ngubu rero ndi hafi hagati yo gupfa no gukira, narafashwe kandi ufashwe aricwa, none banyatse ikiguzi gikomeye cyane kugira ngo bakunde bandeke, uzongere kumbona ndi muzima, ngo nuko wohereza ikiganza cyawe cy'iburyo, ngo nibaramuka bakibonye birakomeye cyane no gutinyuka kubikwandikira, ariko rero niko bimeze kugira ngo uzamenye urwo mpfuye, ngo umunsi babonye ikiganza cyawe cy'iburyo nibwo bazambohora. Urwandiko bararuhererekanyije abasirikare, ndetse bagenda baruhererekanya uko ibihugu bigaruriye byagendaga bikurikirana, ruragenda rugera no mu ruhande rw'abakristo, ruragenda rugera mu Bwongereza, rugera kuri wa mugore, wa mukobwa wari umaze igihe gitoya ashatse umugabo, wari utegereje ko umugabo we agaruka akamwakirana urukumbuzi rwinshi cyane. Maze ubwo umugore yasomaga ruriya rwandiko, amarira yahise amanuka, atangira gushoka ku matama, n'amarira menshi cyane n'agahinda kenshi.
n'urukundo rwinshi yakundaga uriya mugabo, nuko ngo aragenda ahita afata, sinzi niba ari umupanga yafashe, sinzi niba ari urukero yafashe cyangwa se icyuma gityaye cyane, biba ngombwa ko afata icyemezo cyo kujya kwica ikiganza cy'iburyo. Burya mu buzima hari ibyemezo umuntu atagisha inama, hari ibyemezo umuntu afata ku giti cye akagikora ku giti cye, nta muntu agishije inama. Rimwe na rimwe bijya biba ngombwa ko umugabo afata icyemezo atagishije inama umugore we, cyangwa se umugore agafata icyemezo atagishije inama umugabo we, bitewe n'uko ari icyemezo gikomeye, kandi kubera ko azi uwo bashakanye, abona yuko byanze bikunze aramutse abimugishije n'inama cyangwa se akabimubwira bishobora kuburiramo. Uko niko byagenze no kwa Aburahamu. Ni muri ubwo buryo Aburahamu yafashe icyemezo cyo kujya gutamba Isaka atabibwiye umugore we Sara, kugira ngo bitaburiramo. Nuriya mugore hari yaza kugisha inama inshuti ze, cyangwa se akagisha inama ababyeyi be, bashoboraga kumubwira bati hoya, abagabo baruze hirya no hino, uzabona undi mugabo rwose, uwo nguwo mwihorere, n'ubundi yaragiye, ubundi se ko yari yagusize. Nuko umugore aragenda wenyine, aragenda aca akarongo nkuko tujya dukata ibiti, arabara 1 2 3, ahari yari yashyize nko ku kintu runaka akatiraho, arangije aratema byanga gucika, arongera aratema byanga gucika, arakomeza arakata, amaraso arava ari menshi cyane, aca imitsi, arangije amaze gutsa cya kiganza. Nuko ngo afata igipfuko arapfuka, afata cya kiganza agifungira muri ambaraje, arakibika neza, aracyohereza mu nzira cyanyuzemo. Abasirikare baragihererekanya, kiragenda kigera mu burasirazuba bwo hagati, kigera kwa Sultani Salahuddin, wa wundi wagisabye. Nuko ubwo abasirikare bamaraga kugipfundura imbere ya shebuja, amaze kucyitegereza, umwarabu nawe yahise ahera umwuka, byaramurenze, aravuga ati kuva nabera, kuva navuka nagera kuri iyi si, n'ubwa mbere mbonye ibintu nk'ibi ngibi. Abwira wa musirikare ati shaba kubohora utahe, kuko sinshobora kwica urukundo nk'uru. Umugore wawe aragukunda rwose, subirayo rwose. Icyo nakubwira ni kimwe gusa, ntuzamuhemukire, kuko agukoreye igikorwa gikomeye cyane cy'ubutwari. Nuko umusirikare baramubohora, asubira iwabo mu Bwongereza. Iki gitekerezo ni igitekerezo cyabayeho, ni amateka yabayeho, ntabwo ari inkuru y'impimbano. Nuko ngo ubwo yageraga iwabo mu Bwongereza, uyu musore ngo yajyaga akunda kwitegereza umugore we, nk'iyo babaga batembera, akenshi bari mu nzira bagenda, yakundaga gufata ka kaboko katagira ikiganza. Iyo yakabonaga iteka, yibukaga, yatekerezaga amaraso yamenetse, akavuga ati ubu ngubu aha hari atari ikiganza, ni ukubera jyewe. Yagira ngo mbohore, umugore wanjye yatakaje ikiganza kubera njyewe, yavuye amaraso menshi cyane, yarababaye, yagize ububabare, se buriya yakasate koko, ntabwo yabyumvaga uburyo yakase, yumvaga ari ibintu bimurenze. Ibi byose yabikoreye njyewe. Maze agahindukira akamubwira ati shuti yanjye, mugore nkunda, ngusezerane kuzagukunda by'iteka ryose. Agahora avugurura amasezerano y'umubano. Rwari urwibutso ruhoraho rw'urukundo hagati yabo, urukundo rwamubohoje, rwari urwibutso rw'isezerano yamugiriye bwa mbere bashyingiranwa kwa mukunda. Shuti yanjye, ndagira ngo nkubwire yuko hari umuntu watugiriye isezerano rikomeye cyane. Uwo ni Imana, igatanga umwana wayo w'ikinege witwa Yesu Kristo, akaza akadupfira, agapfa ku musaraba, agaterwa imisumari mu biganza, agaterwa icumu mu rubavu, akambikwa ikamba ry'amahwa mu ruhanga rwe, aravirana, yavuye amaraso menshi cyane. Ibyo byose byabaye ku bwawe no ku bwanjye. Shuti yanjye, Bibiliya iratuvuga ngo ubwo tuzagera mu ijuru tuzamarayo imyaka 1000. Nyuma y'imyaka 1000, igitabo cy'umuhanuzi Zekariya mu gice cya 14 kitubwira ko abakiranutsi tuzagaruka gutura ku isi, ndetse tuzaza guturana n'Imana, ngo tuzamanukira ku musozi wa Elayono, wa musozi Yesu yazamukiyeho ajya mu ijuru, ngo hazacika ikibaya kinini cyane, Yerusalemu ijya ibaho ngaho, ibe umurwa mukuru, umurwa w'abana b'Imana. Ngo aho ngaho niho tuzatura mu isi nshya. Ngo ubwo tuzaba turi mu isi nshya, ngo abana batoya batazi inkuru yo gucungurwa, ngo bazegera Yesu. Ibimenyetso byose tubona kuri iyi si, ibintu byose biri kuri iyi si uyu munsi wa none bizibagirana, cyangwa se ibintu byose bifite icyo byibutsa, byose bizaba byarasibanganye, nta kintu na kimwe kizaba kikiriho. Hazasigaraho urwibutso rumwe gusa, urwibutso rw'iteka ryose ruzahoraho, n'ibimenyetso byo gucungurwa kwacu ntabwo bizigera bisibangana. Inkovu z'imisumari zo mu biganza bya Yesu
ntizizigera zisibangana, n'uyu munsi wa none aracyazifite, ndetse naho bamuteye icumu mu rubavu ntihazigera hasibangana, hazahoraho nitugera no mu isi nshya, bizahoraho kugira ngo duhere twibuka yuko twacunguwe. Kandi nanone naho bamwambitse ikamba ry'amahwa, byose bizahoraho by'iteka ryose, ngo abana batoya bazajya bamwegera bamubaze bati, izo nkovu ziri mu biganza byawe ndetse naho ngaho mu rubavu byatewe n'iki? Ngo Yesu azababwira ati, izi nkovu mubona ahangaha mfite ahangaha rero mwabana mwe, nazigize ubwo nakomerekeraga mu nzu y'ishuti yanjye. Shuti yanjye, iyo nzu y'ishuti ye Yesu avuga yakomerekeyemo ni iyi si yacu yakomerekeyemo ubwo yazaga kuducungura. Ngiryo isezerano ry'iteka ryose, ni isezerano ryo gucungurwa kwacu. Dukwiriye rero kujya tumwibukira icyo gikorwa cy'ubutwari yakoze, tukamwiyegurira burundu. Imana yarakunze iratanga. Iyo umuntu akunze byanze bikunze agomba nawe kugira icyo atanga. Igihe rero ukunze Yesu, igihe uzirikana igikorwa gikomeye yagukoreye kiriya gihe ku musaraba i Karuvari, nawe ugomba kugira icyo utanga. Gukunda ni ugutanga. Icyo watanga ni iki se? Ni ukumuha ubugingo bwawe, ukamwiyegurira burundu, ukamusezeranira nka wa mugabo wasezeraniye umugore we wamucunguye, wamukijije ubwo bari bagiye kumwica, ukamubwira uti, Yesu ngusezeraniye kuzagukunda by'iteka ryose. Mu gusoza rero, ndakurarikira gukurikirana iyi ndirimbo ivuga ibyo gucungurwa kwacu. Uryoherwe n'iyo ndirimbo, ndizera kuri bukunezeze. Naho ubutaha mu cyigisho cy'ubutaha kuri DVD ya 3 y'ibyiringiro by'umugisha, ndizera yuko ntazakubura cyangwa se utazambura, tuzabonana. Ahasigaye rero, Imana yanjye guha amahoro kandi guha umugisha mu izina rya Yesu. Amen.